Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku mugore ufite umugabo udasari cyangwa se umugabo umubuza kujya mu bikorwa bya ibada nka mawiza n'ibindi bitandukanye. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Ku gice cya mbere cy'umugabo udasari, gusari n'isengesho ibingibi ni igikorwa kitajya cyoroshwa na gato mu idini ya Islam, kubera ko Ubuislamu budafite isengesho waba ugereranya n'umubiri udafite umwuka. Iyo umubiri udafite umwuka, uwo ngo aba ari umurambo, ntabwo aba akiri umuntu. Ni nk'uko nguko isengesho ridafite Ubuislamu budafite isengesho ntabwo waba ukiri Ubuislamu, kuko ubwo buba ari ubuhakanyi. N'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yaravuze iti alfarqu bayna almar wal kufr tarku salah, itandukaniro riri hagati y'umuntu n'ubuhakanyi ni ukureka isengesho. Bityo ukoze isengesho niwe Muislamu, uriretse uwo nguwo abatakaje Ubuislamu bwe. Bityo ntago bikwiye ko umuntu areka isengesho. N'uwo ari wese wagaragaza intege nke mu gukora isengesho cyangwa se akagaragaza kurireka rimwe na rimwe, uyu nguyu aba agomba kwigishwa no kwegerwa no kugirwa inama nyinshi, kubera ko Ubuislamu bwe buba buri mu kangaratete kandi buba buri no mu marembera, kuko Ubuislamu bushingiye ku isengesho, budashingiye ku kindi icyo ari cyo cyose nk'uko bushingiye ku isengesho. Aha ni nayo mpamvu n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala n'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama batwigishije isengesho, kabone n'ubwo umuntu yaba ari mu nzitane cyangwa se mu magorwa adasanzwe, uburyo agomba gukoramo isengesho, kuko igihe cyose ugifite ubwonko bwawe n'ubwenge bwawe bugikora, ugomba kubahiriza isengesho kandi rikanakorerwa no mu gihe cyaryo. Bityo aha gusa icyo twavuga mo ibice bibiri ku bijyanye n'isengesho. Hari umuntu usenga biguru ntege, uyu nguyu ni igice cya mbere, wa wundi udasengera igihe, wa wundi udashobora kureka ibyo arimo ngo abanze asenge, ahubwo akaza guhuza amasengesho yose, cyangwa akaza kuyakora mu buryo budahwitse, yaba ari ukuyakora yihuta cyane, cyangwa se rimwe na rimwe akaba ashobora no kuyakorera ahantu hadafututse kubera kutayaha agaciro. Ibingibi ni ikimenyetso mu bimenyetso by'uburyarya. N'iki ngiki ni ikimenyetso mu bimenyetso by'Ubuislamu bukeya n'ukwemera gutoya. Uyu nguyu aba agomba kwigishwa cyane ko agarurwa ku murongo, kubera ko Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati fawailul lil musallin, ibihano bikomeye biri kuri babandi basenga uko biboneye, babandi basenga uko biboneye, babandi batakaza amasengesho yabo, batubahiriza igihe cyayo ngo bubahirize inkingi zayo, baryiga isengesho barimenye, barisobanukirwe, barihe agaciro, barirutisha ibindi byose. Abangaba bafite ibihano bikomeye cyane. Na wailu ahangaha abamenye batugaragariza ko ari kimwe mu bibaya byo mu muriro wa jahannama, wal iyadhu billah. Hanyuma igice cya kabiri cy'umuntu tuvuga ngo udasari, ni wa wundi wanga amasengesho, yaba ari isengesho runaka rimwe muri yo, cyangwa se ari amasengesho yose muri rusange, nk'aba bandi bademera kubyuka mu gitondo ngo bakore isengesho mu gihe cyaryo, cyangwa se akumva ko isengesho rya mu gitondo iryo ngiryo agasanga umuntu atarikora, ahubwo abyuka yihuta yitegura ahita ajya mu mirimo ye, isengesho ntarikore. Bikaba bizwiho ko uyu muntu adasenga isengesho rya mu gitondo. Ibingibi bishobora kugeza umuntu no ku rwego rw'ubuhakanyi. Ibingibi bishobora kugeza umuntu no ku rwego rw'ubuhakanyi iyo arireka burundu cyangwa se yaryikuriyeho. Ibingibi byamugira umuhakanyi, kubera ko ntabwo wemerewe gutakaza isengesho iryo ari ryo ryose. Ushobora kuritakaza by'ubunebwe ukajya ku rwego rwa rundi twavuze rw'uburyarya n'Ubuislamu bukeya n'ukwemeranya guto, ariko kurireka burundu ibingibi ni ikibazo gikomeye cyane, ni n'impungenge ndengakamere. Naho iyo umugabo areka isengesho burundu, wa wundi udasenga amasengesho yose, nta nubwo wamwibutsa isengesho ngo azasenge, niyo urimwibukije ibe intonganya, cyangwa se akanakubwira ko atari itegeko n'ibindi nk'ibyo ngibyo, uyu aba ari umuhakanyi. By'umwihariko iyo birenze iminsi 3 cyangwa se icyo gikorwa gikoze mu gihe kingana n'iminsi 3, uyu nguyu aba ari umuhakanyi. N'Ubuislamu ntago bwemera kubana nawe, nta nubwo bwemera kugumana nawe mu buzima bw'umugore n'umugabo, kubera ko uyu nguyu aba ari sekibi wavuye mu Buislamu. Bityo uba ugomba kumwirinda no kumuva iruhande kugira ngo abashe kwitekerezaho, natanitekerezaho kandi ingabire z'Imana ni nyinshi, kandi Imana yagufungurira imiryango ahandi ahari hose. Naho iyo ari wa wundi ugenda biguru ntege nk'uko twavuze, arigishwa, agakeburwa, akaganirizwa, agahabwa umurongo, akanabwirirwa amabwiriza y'Ubuislamu ku bigendanye n'isengesho. Hanyuma ku kindi cyavuzwe mu kibazo ku bijyanye n'umugabo udaha uburenganzira umugore we kujya mu bikorwa bya kheri, ibingibi nabyo ni ikosa ku bagabo,
kuba umugore yamwima uburenganzira bwo kujya mu bikorwa by'ineza n'ibikorwa byinjiza imigisha, hanyuma rimwe na rimwe akamwohereza mu bidafite imigisha, cyangwa se rimwe na rimwe n'ibya haramu, cyangwa se ibyiganjemo imiziro n'ibyaziririjwe. Ibi byaba ari ikibazo gikomeye. Ariko umugabo aramutse asanze kugira ngo umugore we kujya mu bikorwa byitwa ko ari ibya kheri nko mawayiza, cyangwa se gusura abarwayi n'ibindi nk'ibyo ngibyo, hari imico mibi bimwigisha, cyangwa se ahahurira n'inshuti mbi akamubuza muri urwo rwego, ntacyo byaba bitwaye kandi byaba byemewe. Byaba ari nabyo byiza cyane igihe umugore ajya mu byicaro yita ko ari iby'amawayiza, ariko ugasanga icyamujyanye si ibyo ngibyo, cyangwa se ibyo ahurira nabyo iryo ngiyo ni ibyaha n'ibibazo. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo byiza. niyo mpamvu Aisha radiyallahu anha yavugaga iti ibyiza ku mugore kurusha ibindi byose ni uko aguma mu rugo rwe, ntasohoke usibye ku mpamvu no kubimufitiye akamaro. Hanyuma iyo nanone nta kindi yitwaje ari ukumubuza gusa, ibi ngibi yagirwa inama yo kumureka, ariko byo ntabwo kiba ari ikibazo gikomeye, cyane cyane iyo ibyo yamubujije kujyamo hari indi ngurane yabyo ishobora kuboneka, nko mu gihe tugezemo adashobora kujya gukurikira izo nyigisho aho zabereye, ariko wenda urugero ashobora kuzikurikirana mu rugo rwe, cyangwa se akazazumva mu majwi yafashwe nyuma y'uko zirangira, cyangwa se akaba yabona izindi z'ingurane y'izo ngizo yari agiye kumva. Ibyo ngibyo icyo gihe ntacyo biba bitwaye. Wallahu a'lam.